akunda rero yariye ajya kwisi akunda kwisi tekino kimukanwa ibyo yariye akabigarura icyo rero nari byisanga ni ikibazo kitoroshye uko ariye ahita garura ibyo ariye byose agahita yiseka menuki akabigarura ubwo ni ikibazo kitoroshye ikindi iteka abari kurya imyenda arya imyenda yewe hari n'akamatora nera musasiye mu kabiriso hari yababa ariko akamatora yagiye yarenzaga intuza akaboko akagakuramo kubera kubona ko atembera gutya akakarya ibyo bintu rero byo kurya ibyo bintu nyine urumva nabyo bikamva birambangamiye mu by'ukuri nta mutuzo nakunze kugira mu buzima bwanjye ndi kumutekerezaho umuntu arebye mugisha uburyo ameze mu mubiri we warashize umuntu ashobora gukeka ko ari ikibazo wenda kimirire mibi nacyo gishobora kuba kirimo ntabwo umwe mujya mubikeka nabyo twabikeka kubera urumva ntabwo arira ku gihe ntabwo arira ku gihe n'imirire iba atari myiza cyane nyine wowe ubibonye wumvishe umeze utwaye wumvishe ngize ubwoba wumvishe ngize ubwoba ntabwo amubajije se ati uruganga bigenze ute Shuti za Freemax TV ndabasuhuje kandi nizere ko mumeze neza aho muri hose muri kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur ni kakazi kenshi kandi gakomeye dufite umwaka nkuko mubizi tukaba turi uyu munsi rero aho bita Kabeza ni mu murenge wa Nyakariro mu karere ka Rwamagana mu burasirazuba bw'u Rwanda aho ngaha turi rero twasuye umuryango ufite umwana ufite ikibazo cy'uburwayi bukomeye cyane uburwayi tugiye kugarukaho tuganira n'ababyeyi be batubwira uko uyu mwana amerewe mama mwiriwe neza yego amakuru ni meza murakomeye cyane turakomeye witwa nde nyirabasenge imana Anastasia hanyuma uriya mwana ufite ikibazo yitwa nde yitwa Mugisha Phineas afite imyaka ingahe afite imyaka 10 kuko yavutse 2011 2011 10 iruzuye birumvikana ariko murebye ntabwo amenya ko afite iyo myaka afite iki kibazo byagenze ute yarabivukanye byashye nyuma wabitubwiraho neza ko no kuvuga ngo yavutse nk'abandi bana mutwese nk'abandi bana aravuka amaje kuvuka mu byarire kwamagana Centre du Centre ananira barananirwa mbese yavutse nta kibazo afite ariko mu mikurire ye mbona ntago bimeze neza akajya yirirwa arira ntiyakambakamba nk'abandi bana na biriya kugenda kambakambira hasi yabikoze hashize nk'imyaka nk'ibiri ubwo nicyo kibazo yagize nkajya mbona ahora arira azunguza umutwe nkabona mu mutwe mbese hafite ikibazo igihe cyose akajya ahora arira mu kuvuka yavutse neza nta kibazo no kumusama umutwite warapimishije bisanzwe ukajya ku gipimo neza nagiye ku gipimo neza no kuvuka yavutse neza nta nubwo bambaze yavutse neza nuko igihe cyaje kugera amaje kuvuka nkajya mbona afite ubumuga ntiyakora nk'ibyo abana bato bakora ahubwo akajya ahora arira igihe cyose wari uvuze ko yahoraga arira cyane watangiye kubona ko arira cyane mu buryo budasanzwe byari hashize nk'imyaka nk'itatu nibwo yarize noneho bidasanzwe agahera nka saa mbiri za mu gitondo oya z'umugoroba agateza saa kumi n'imwe akaba aribwo nawe afata agatotsi yakanguka akongera akarira oya ku manwa yabashaga gufata agatotsi kuko yabaga yaraye arira ubwo akaribuze kongera gusubukura za nimugoroba akongera akarira saa kumi n'imwe ubwo akaba aribwo asinzira nawe afata agatotsi iyo mwamuhozaga ntabwo yacecekaga ntabwo yacecekaga yahoraga arira igihe cyose icyo gihe icyo gihe mwamujyanye kwa muganga ngo mumenye ikibitera twamujyanyeyo mwamujyanyeyo bababwiye iki bamumariye iki bamucishije mu cyuma indera ubwo na CHK bamufata amaraso ni masaka baramuvura nabo bamucisha mu cyuma nabo uti bamujyanye indera ahantu hatandukanye uvuze aho hose ndagira ngo umbwire bamumariye iki basangaga bimeze gute indera bamucishije mu cyuma baduha impapuro dusubiza imasaka bamubujije kumucisha mu cyuma ntabwo batubwiye uburwayi afite ahubwo bahise baduha impapuro zo kujyana amasaka
masaka tugezeyo bahita baduha izo kujyana sehashika sehashika tugezeyo bamufata amaraso bamufasha amaraso nabo ntabwo batubwiye ubwo afite batubwiye ko amaraso ye nta ngwara irimo bapimaga mu maraso sehashika niho bapimye amaraso naho indera bapimye mu mutwe indera mu mutwe basanze bimeze gute barikangaga cyane ikabije barapimaga bakikanga bakikanga yagira icyo babwira ntago bakitubwiye ahubwo baduhaye impapuro tugarura imasaka ntago mwamenye ibyo ari byanditse kuri izo mpapuro ntago tuba tuzi gusoma iminsi nk'icyongereza twakibwirwa ni iki ntago musobanuza ntago twasobanuje twabaduhaye izo mpapuro ngo tuzishyikiriza abo abazigenewe mbese twaba batubwiye ko tuze kuzibashyira hanyuma muganga yarikanze wabwiye n'iki ko yikanze wenda cyangwa aketse ko yikanze kubera iki kubera nabirebaga nanjye wari uri kumwe nawe yikanze ati yikanze nk'umuntu ufite ubonye ikintu gikaze mbese ko nabibonaga wowe ubibonye wumvishe umeze utwaye wumvishe ngize ubwoba mushigize ubwoba ntabwo amubajije se ati uganga bigenze ute ntabwo namubajije ngo yahise yandika impapuro izo mpapuro nizo twagaruye masaka nyine ubwo hose masaka mugarutse babamariye iki noneho nyuma y'uko muganga yikanze mugarutse masaka nabo mwabonye bakomeje kujya mu rujijo oya bahise baduha impapuro zijya shehasheka ubwo tugezeyo bamufata amaraso bahita batubwira ngo tugaruke masaka baduha ibinini ubwo turataha mbese tukomeza kumuha ibyo binini icyo gihe umwana yanganaga gute yari afite nk'imyaka wenda yari ageze nko muri itandatu nimba atari ine hashize igihe ubwo icyo gihe n'ubundi mwabonaga nyine gukura kwe bidindira byaratindiraga mwahise murekera aho ngaho ntabwo mwongeye kumukurikirana wenda ngo murebe niba hari ubundi buvuzi yabona twakomeje kumukurikirana kubera afite n'indwara yo kwitura hasi ubwo twahise tujya aho ngaho i Masaka bakajya baduha ibinini tumuha by'ukwezi ubwo tukajya tubimuha tugeze aho nabyo turabihagarika turabyihorera ntitwongera gusubirayo uko kwitura hasi uvuze byagendaga gute byazaga gute byazaga bimeze nk'uko igicuri cyiza mbese ukabona arasandaguritse amaboko arayasandaguje ukabona ubwenge buragiye ukabona mbese n'ikibazo yarabivukanye cyangwa byaje na byo byaje nyuma ntabwo yabivukanye aho biziye mwahise mumujyana kwa muganga icyo gihe aho biziye nyine twagiye tuvugana ubwo burwayi kwa muganga aribwo baduhaga ibyo binini ibyo binini uvuze ko mwabihagaritse byagenze ute kuki mwabihagaritse twabihagaritse tubona n'ubundi burwayi bukomeza kwiyongeraho kugira ngo bugabanyuke ubwo turabihagarika ibyo binini barabibaye kugira ngo bizagabanye uko kwitura hasi birakomeza biraza yakomeje nyine akajya yitura hasi ariko bisa nk'ibigabanyuka noneho bigabanya ubukana bwo kwitura hasi ariko kwitura hasi birakomeza mumaze igihe kingana gute ibyo binini mubihagaritse maze wenda nk'umwaka ntabwo babwiye indwara iyo ariyo niba ari igicuri cyangwa ari ikindi kibitera batubwiye ko hari indwara yo mu bwonko ikira duhaga ibyo binini tubona ntikize ubwo ntabwo tuziko aho muhagarikiye noneho kumuha ibyo binini mubona ubuzima bw'umwana bumeze gute byagenze ute aho tubihagarikiye ubuzima bw'umwana ntabwo bwongeye kumera neza nabwo ubwo yagiye akomeza kumera nabi aranyunyuka ntabwo wenda mwasubiye kwa muganga wababwire ati turabona bimeze gutya n'ibinini twarabihagaritse babagire n'inama ntabwo twasubiyeyo ahubwo nibwo baduhaye tasiferi tugira ngo dusubireyo ubungubu nibwo muri kwitegura kujyayo hanyuma umugisha mu buzima busanzwe ameze gute muri buriya buryo bw'ameze ubona ari umwana umeze gute mbona ari umwana utameze neza kuko isaha n'isaha mbona aba anyunyuka igihe cyose nyine wabona ukuntu angana kera yahoze ari umwana ubyibushye nubwo yari afite ubwo yavukanye ubwo burwayi ariko yarabyibushye hanyuma
kunyunyuka ntago naba mumenye kibitera ntago tubimenye kuko ararya umuntu urya rero bibaza ikintu kibitera ntago ndese kwa muganga ntago mwageze yo mukurikirana wenda babwira ikibazo yaba afite ntago twigeze tujyayo ngo nibyaba ari nko kumurangana byaba ari nko kumurangana ariko kundi hanyuma mubona we hagati ye n'abandi bana mubona se ari umwana usamara n'abandi bana yakumwe n'abagenzi be arabimenya akabasha kwishimana nabo ntago yishima ntago ubona yishimye mu bandi bana kuko kubera kira kibazo nyine afite mu mutwe ubona bitameze neza ntago ubona yishimye kereka iyo umuhaye icyo kujya nibwo abasha kugifata ubona abashe kwishima nk'ukuntu mwajya mubona mukuru we amuhereza ikintu nibwo agusanga yirutse aza kugifata ubundi ubona atishimye ibindi bihe byose ahago agaragaza nta munezero ajya agaragaza kuko yanezerwa atese ahora ababaye muri we ariko se nibura nubwo afite buriya burwayi abasha kumenya ko nkawe akamenya kuri mama akamenya ko undi ari umuvandimwe mbona bimenya mbona akunda kumenya na papa baramumenya n'umuvandimwe bakabamenya oya ntago abamenya baramuba hafi mugaburira cyane baramugaburira amufashe nibwo abasha kugira ariko nk'uyu muntu amugeze uruhande amenya ko iruhande rwe hari umuntu bamubwira kumva iyo arumva ahita amenya ko hari umuntu ariko ntago amenya ngo umubwiye ikindi cyangwa kiriya ntago abimenya hanyuma ubuzima aho umunsi ku wundi n'umwana urwaye kuriya bimeze gute mu rugo babyifasha gute mbese ubwo urumva ni urugamba urumva mu kujya gukora ni ugukora nkataha kare saa yine mba ngeze hano nkamutekera kugira ngo abashe kurya ujya gukora ibiki ukora iki bibasha kubafasha gutunganya neza njyewe ibintu nkora ndahinga ubundi nkikora nk'agataro nk'uko nkajyana imineke ku isoko na voka iyo nazibonye ndazirangura nkazijyana ubona hari icyo bifasha mu kurushaho kwita ku mwana ntabwo ari cyane ese urumva mu gihe wikoreye agataro ntabwo aba ari cyane havamo ibiringaniye mbese nawe urabyumva hanyuma umuntu arebye mugisha uburyo ameze umubiri we warashize umuntu ashobora gukeka ko ari ikibazo wenda cy'imirire mibi nacyo gishobora kuba kirimo ntabwo umwe mujya mubikeka nabyo twabikeka kubera urumva ntabwo arira ku gihe ntabwo arira ku gihe n'imirire iba atari myiza cyane nyine kubera isahani turyaho ntiyariraho ibyo natekeye abana bakuru nabo ntibyaryaho gutyo mbese bivuze ko hari intungamubiri zimwe na zimwe atabasha kubona hari izo atabasha kubona ibiryo mukunze kurya ni nk'ibihe iyo dukunze kurya ni ibijumba tukabona igitoki rimwe na rimwe n'ubugari ibyo bintu nibyo dukunze kubona ubwo bugari muburisha nk'iki ubugari tuburisha iyo umuntu yaguze inyanya agura n'ubunyobwa ubwo akaba ari ibyo turisha hanyuma nk'ibijumba arabishobora arabishora arabijya mukabona nta kibazo nta kundi kuko nibyo tuba twabonye wenda kunyunyuka byatangiye afite imyaka ingahe kuriya hashize nk'imyaka nk'ibiri wenda urebye nagiye kubona mbona agenda agabanyuka wiriwe yego makuru ni meza mwitwa gute papa nitwa Nyirinkwaya Jean Bosco umubyeyi wa Mugisha amaze igihe kinini arwaye wowe nkawe n'umubyeyi we umuba hafi umunsi ku wundi uburwayi bwe ukabukurikirana ubona bimeze gute se ubona hari ikigenda biba byifashe gute uburwayi bwa Mugisha rero bwatuye abanyamayobera ni ukuvuga ngo buriya Mugisha akimara kuvuka ndetse atangira anavuka na nyina amutwite nari umutaravayeri ndi gushaka imibereho kuri centre de sante ubwo rero nyuma nyine nari umutaravayeri nkora isuku nakoraga isuku kwa muganga ubwo rero muri icyo gihe nibwo
imana yaje kuvuka urumva ntageraga kenshi ku manywa noneho hari nubwo nanakoraga nijoro birumvikana nyuma rero ikintu cyaje gukurikiraho nuko umwana yatangiye ubuzima bwe butubira ibibazo noneho twaba ukwe babwiye iyo mwana yakundaga kurira butwebwe twabaye nk'abantu bahahamutse kubera ikibazo cyo kurararira yewe n'abaturanyi barabizi bamwe bakunze kubona ahangaha bagiye bumva induru ze mbese bakavuga ati mwaragowe mwarakubiswe ku buryo ndetse n'igihe kimwe twamujyanye kuri poste de sante tugezeyo umuganga wari wakozeyo Rwimbogo abonye ukuntu ameze yemera guhagarika akazi arakinga ahita aheka madamu amujyana i Masaka urumva ko nawe yabonaga byamurenze icyo gihe umunsi twagiye ku mavuriro atatu umunsi umwe urumva twavuye kuri poste de sante duhita tujya i Masaka tugeze i Masaka nabo bahita ako kanya batwohereza indera nabo bacisha mu cyuma nuko barongera batugarura ku bitaro i Masaka ubwo buzima rero twahuye nabwo nyine gusa ikintu natababwiye ni uko hagati y'ibyo twahuye n'urugamba rukomeye iyo umuntu afite ikibazo nka kiriya amajwi amubana menshi hari nubwo twagira gutya n'abanyarwanda bati njye namuvura ugasanga batwatse amafaranga kandi ntibagire igikoreka urwo rugamba twahuye narwo nyuma rero nibwo naje kwimukira ku bitaro i Masaka nyiri nkurira ku kazi k'isuku nari nshinzwe abarwayi n'umuburankaridiye ubwo rero n'ubundi nibwo nasabye ko bamfasha kugira ngo turiye ko twamuvuza nibwo baje kugira ikibazo kuko ndi mu cya gatatu nyine naje kugira igihe ubwo nza gusaba icyiciro mu karere kacu baranyemerera pe abaturage baranyemerera ariko igihe kiza kugira turategereza turaheba ibyo byose sinabitindaho kugeza uyu munsi rero nagerageje kujya mvuza nyine ko abaganga b'i Masaka nibwo bambwiye bati yaba byashobokaga ngo ufite ibyiciro byo hasi twagushakira abaterankunga ariko ntibyashobotse nuko mbese nkomeza muri ubwo buzima no kugira ngo n'imiti yahabwaga tugire igihe tuyihagarikiye ni uko hari igihe kimwe yaguraga amafaranga menshi nkumva imiti ya buri kwezi hari amafaranga nsohora byabaga hari igihe yaguraga 2500 cyangwa se 2000 mbese byarahindagurikaga ubwo rero ngeze aho mbona ubuzima mbayemo n'amafaranga nkorera atarengeje 20 kugira ngo ku kwezi kugira ngo yatangemo 25 icyo gihe kugira ngo yatangemo intuza ayo nishyura ya buri kwezi noneho batanayaduhembera n'igihe hari byafata mu mezi atatu tutarayabona noneho naho yenda tuyabone bakaduha ukwezi kumwe cyangwa se akabigira duhabiye tugeze muri ane ubwo buzima twabayemo buratugora cyane ariyo mpamvu mbese nageze aho mu buzima numva birandenze ubwo icyo nakubwiye ni uko Mugisha akimara kuvuka naje kugira ikibazo ari mushiki we wari urangije usiziyemo ubu ntawe uri hano yarashatse akimara kurangira usiziyemo ubwo ashaka kwiga na yini yari afite n'amata meza pe ariko birangura kubera imibereho y'ukuntu mbese n'ubundi nyayo mufanga nakoreraga ntayemerwaga igihe biranshanga mbese ugasanga mbese ndi kuvuga ntabi birumvikana ubwo rero nyuma biza kurangira umukobwa aricaye birarangira agira igihe cyo ukora cyo gushaka imyaka yigeze arashaka ubwo rero n'uriya muhungu wabonye wicaye hariya nawe yaje kwiga arangiza wa gatandatu kwiga na none birongeye birancanga kandi uwa gatandatu yisumbuye oya siziye muri ya wicaye hari primeri nawe kubera imibereho itatworoheye n'ubuzima bwa Mugisha numva nyina niwe wajyaga agenda agahinga nk'iminsi nko kugera saa tatu saa yine akagaruka mu rugo akamenya abana utwo nahembwe urumva hari igihe naduhembwaga turi mu madeni menshi ubwo buzima rero bwaratuguye pe bwaratuguye nuko ariko mu by'ukuri Imana ikomeza kugira twihanganisha gusa njyewe cyifuzo numva mfite kubera ko mwadusuye Imana ibahe Mugisha tukaba dufite icyifuzo cy'uko mufite uko mwadufasha cyangwa dushakira abaterankunga nk'uko n'ubundi Masaka bigeze gushaka kubikora ariko birabagora
mubadufashakiye bakadufasha byatubera byiza kurushaho kuko biratugora buri iko nyina yababwiye byukuri birumvikana ibiryo turyaho nibyo umwana ryaho igihe turira nicyo gihe arira kubera ko nundi aba yagiye gucamataza gushakisha imibereho nange ku buzima bwo kwa muganga nyine bageze barananira mita mpagarara kuko nabonaga ibyo ndi mu bitankundiye ndavuga ngo reka nze mufashe turebe ikintu twakora kuri uyu mwana dukomeze kumuba hafi urwo rugamba nagiye mpura narwo nibyinshi twagiye duhana nabyo ariko hamwe nibyo turabashimiye ubwitange mwagize kuza kudusura mutuvuganire ni ukuri nako turebe ku nzu yenda twajya nubu nakura kunanuka kuriya twitekereza inyarigenge ntekereza ko byari ikibazo cy'umugongo kuko niba yabibabwiye numvise ko afite ikibazo cyo kwiseseka ikintu kimukanwa nibyo yari bakahita bigarura yabitubwiye neza bigenda ute yego akunda rero iyo yariye ajya akunda kwiseseka ikintu kimukanwa ibyo yariye akabigarura icyo rero narebye nsanga ni ikibazo kitoroshye uko ariye ahita agarura ibyo ariye byose agahita yisesekamo intoki akabigarura ubwo ni ikibazo kitoroshye ikindi iteka aba ari kurya imyenda arya imyenda yewe hari n'akamatora nera musasiye mu kabiriso hariya haba ariko akamatora yarenzaga intuza akaboko akagakuramo kubera ko abona ko atembera gutya akakarya ibyo bintu rero byo kurya ibyo bintu nyine urumva nabyo bikumva birambangamiye mu by'ukuri nta mutuzo nakunze kugira mu buzima bwanjye ndi kumutekerezaho iyo nabaga ndi muri ako kazi nakoraga kenshi namutekerezagaho yaba ashizwe hanze nk'uku nguku bigasaba kugira ngo wandurire ibintu byose ngira mu mwabibonye ko ikintu cyabonye cyose ariko ahita yihuta kugitamira ariko njyewe nakoze kwa muganga nabibabwiye nagiye mbona byinshi nkabona abo abantu abo abaganga bavura ubuzima bugahinduka ugasanga abantu batari biteze ko azagaruka kuba umuntu kabona urongera abaye umuntu ntangire yo kubw'ibyo hamwe n'imana n'abaganga ari nk'umuntu habonetse ubufasha bashobora guhindura buriya buzima bwo kurya imyenda urabona arya imyenda agakanjakanja niyo aba ari muri ako kaviriso ntabwo dukunda kumwambika aba yicaye mata atambaye umushyiramo yambaye ubusa yego abindwa hasi tumwambika hasi kugira nyine ngo ataza kwiyanduza ariko ubundi hejuru kuko imyenda ahita yirya ubwo yashajije n'ubwinshi bwenda abamushyiraho arayirya akayikanja cyane arayica rwose igacika n'amashuka aryamyeho nijoro turaha turi kurwana nawe tumubuza kugira gute kubihekenya unaba muzi igitera kurya iyo myenda niyo matera yari ikibitera icyo kintu nicyo mvuga nyine ko aramutse abonye nk'icyo kintu ntekereje ukuntu uwo muganga uriya muganga w'indera yatangaraga njye ku bwanjye numva habayeho ikintu cyo kongera kumucisha mu cyuma bakareba ikintu kibitera bakaba bamuha imiti hari ibintu yahindura kuko urumva muri uko kumwirukankana tumuvuza yari afite ikibazo cyo kurararira bugacya ariko nyuma tumaze gutangira kumuvuza imiti bagiye bamuha yaraducogoreje ahita ahagarika kongera kurararira ubwo rero nyuma noneho natwe turasinzira ubwo rero urumva kiriya kintu cyo kwadukana kurya imyenda yanonekije vuba atangiye kujya yinjira mu kuyonga ubwo rero niyo mpamvu mvuga ntibwo ntibyaba biterwa n'inzara gusa ararya kurya wabonye ko bishoboye hari bishoboye ararya ariko yenda ngiye nkanatekereza ntiburi hari kuko hari igihe nyina bagiye ku isoko nko kuri yajyanye nka kariya gatebo aba yaguze utuntu akazana nk'utunyomoro tw'ijana akatumuha kubonera kuturya ndavuga ntiburiya ni uko nyine yari nk'ubushobozi bari bukeya abonye nk'ibintu byamwongerera amaraso mbona yenda hari no kugaruka yagaruka kandi n'abaganga babirebye bakaba banamuvura bakaba bamuha imiti ye naho ubundi kubw'izo mpamvu ni urwo rugamba turwana abanyamakuru bene data imana ibaha umugisha nayo ibasabiye nkibabona ubwo mugende mutuvuganire abashoboye kuba bagira uko badufashe ariko ubundi turakomeje kuko ndi mu gushaka taransiferi ku wa kane nzamujyana intuza
kubitaro imasaka nanone kugira ngo barebe uko bamuvura ubwo ni urugamba nongeye kwinjiramo hagati y'ibyo mukomeze mudusengera imana abafite uburyo badufashe badufashe ariko nubwo buzima dufite wigeze kuvuga uti twarihebye ibintu byaratunaniye bwamuhura n'urugamba wenda rw'abantu babatoteza rimwe na rimwe bitewe n'uburyo umwana yavutse we nta bantu badutoteza kubera ko birumvikana yenda nta bantu bahagenda cyane kuba byo bahagenda urumva nyina w'umwana wayigize abaye nk'umwe yanjye bagiye mu kazi kiwe nange iyo mbonye aho njya gukora nkagenda nkahakora ariko ubundi abaturanyi be tuba tubanye neza nta kibazo hanyuma mama katugane ku musozi w'ikiganiro akamere kuri mama nicyo wabwira badukurikiye muri aka kanya Mbraka kanya, turabashimiye ko mwadusuye. Ni kuvuga ngo ubwo kibazo dufite ni kibazo cy'uburwayi bw'umwana uri hano. Ubwo Imana idufashije, namwe mukadufasha, twamuvuza agakira. Nicyo cyifuzo dufite. Papa nawe dusoza nicyo wabwira abadukurikiye. Gusa nanjye ntacyo narenzeho kubyo avuze. Yenda bifuje kugira uburyo bwo kugira ngo badufashe nababwiye nomero zanjye bakaba baza bampamagara cyangwa se bakareba icyo bakora ni 0783 48 96 8 0783 48 96 8 Murakoze cyane kandi katubashimira n'umwanya mwaduhaye mukaganira natwe. Murakoze namwe Imana ibahe umugisha. Shuti za Freemax TV nkuko mwabikurikiye twaganiraga n'ababyeyi ba Mugisha. Mugisha mwamubonye ni umwana ugize imyaka 10 amwabonye uko ameze uburwayi bwe ntabwo bworoshye ndetse n'ababyeyi be bati uwagira icyo dufasha yadufasha tukareba ko twamuvuza nibura tukareba ko ubuzima bw'umwana hari uburyo bwahindukamo. Katubashimira mwese mubana natwe kandi mugakora ibintu bitandukanye mufasha abantu batandukanye tugenda atugeraho babaye mu buryo butandukanye. Imana igisubiza aho mukura kandi turabizi ko urukundo rwanyu mugaragaza n'ahandi mu rukundo nyine ni ku Mana. Mukomeze mugire ibihe byiza kandi mukomeze kubana na Freemax TV mukora subscribe. Njye mwari kumwe n'Ingabo Jean Pasteur.